Nzi niba mwari mwanyumvise. Ntabwo nigeze numva. Muri federasiyo ivuga ko Urabona ko bikomeye. Ko bikomeye, byahagurukiwe. So mbonye inkuru ya Bwiza ibikonfirima. Hari amakuru yose ubona kuri mu avuga ko yaba yatawe muri yombi. Umunyamabanga wa FERWAFA wari Camarade Kazungu. Camarade. Yatawe muri yaba yatawe muri yombi. Yaba ari mu maboko. Ikibazo ni iki se? Urwego ntirurabyemeza. Ntabwo banditse impamvu se? Oya, RIB abo nabonye babaza RIB, RIB ntirasubiza, RIB ntirasubiza. Ko ntabwo tubimenyereye ibyo bintu, ntabwo tumenyereye umuntu wo muri FERWAFA. Ubwo zitwa za ndani ubu ngubu. FERWAFA ni urwego rwigenga, ntabwo tubimenyereye kumva umuntu wavuye muri FERWAFA yafunzwe. Uheruka gutabwa muri yombi ndumva ari igihe kihera, hari ndumva biheruka, ariko si vuba, ariko biraheruka. Urumva ubwino Ninde? mfite. Muri cya gihe cyo cy'amakipe, amaporomosiyo no kumanuka n'ibiki. Amakuru ufite, Karenzi. Nyuma yo kubona igihari, ariko urumva hari iyo mpamvu nyine. Igishobora kuba cyabaye cyatumye Camarade atabwa muri yombi, ngo Minisiteri ya Siporo, urabona habaye guhinduka k'ubuyobozi bitunguranye ku munyamabanga, urumva? Ngo bishoboka ko amafaranga y'izi ngendo yari yakozwe, izi zigiye izi ebyiri Amavubi yagiyemo, Minisiteri yari ya Leta. yakozwe n'umunyamabanga, agasabwa muri minisiteri nk'uko bigenda. Ntiyasubiza. Oya, ahubwo ntiyaha abagenda. Réquisition. Ni ukuvuga ngo ayasabwe budget, tuvuge niba ari miliyoni 100 ziri bugende Ziri bukoreshwe kuri izi mu rugendo ngendo rwa Nigeria. ari bukoreshwe, urumva? Nyuma y'uko umunyamabanga avuyeho, urumva? Bitunguranye. Bitunguranye, uwamusimbuye by'agateganyo, by'agateganyo, bari kumwe muri komite, bari kumwe muri bwana Mugisha komite. Richard, so niyo réquisition Ashobora kuba- yari ayiziho. Mwihererekanyabubasha. Ni ukuvuga ngo basabye Budget. Budget. Umunyamabanga Basanze budget nyine yakozwe. Yarakoze tayari, ayo mafaranga ari hehe? Yarasabwe. Tuzayajyane. Noneho basanga ni menshi cyane. Basabye y'umurengera. Bari bazi ko Basabye ari urugendo rwa amafaranga nyuma. y'umurengera. None se minisiteri ntabwo yagiye Noneho gukurikirana se? babajije, Birasobanura. basaba noneho muri za hoteli, Kari akanozangendo. za hoteli Aho bazajya. Aho bazajya bazisaba ibindi biciro, urumva? Zitanga ibiciro Bitandukanye n'ibya mbere. Kimwe cya kabiri cy'ibya mbere. Niba icyumba cyari amadolari 500 yanditse, bo bavuga 250. Ni ukuvuga ngo muri iyo réquisition Niba ya icyumba mbere, cyari magana muri iyo ane. réquisition ya mbere ya ba Camarade, wenda tuvuge icyumba wenda cyari amadolari nka 800. Cyane. Noneho bakimara kubasimbura bongeye gusaba, basanga cya cyumba cya kindi cyabaye nka 300. Kandi banahakana ko ibyo biciro atari bo babitanze. Ah, come on man, bakita akanozangendo. None Eh? minisiteri, abantu bahari bashinzwe Amavubi, Ni amakuru aturuka muri abantu kampa. bumva Abahiye. abantu bahita bagwa mu nama Imiriro kuri 18. YouTube habahiye. Umuntu ushinzwe ikipe z'igihugu Amavubi muri minisiteri, Umuriro waba watse. We ashinzwe iki? Nese urumva none se niki kubwira ngo Oya, ibyo bikorwa na federasiyo igasaba amafaranga muri Federasiyo minisiteri. advance None se batakagenda. rwose namutega amatwi mwumve. Gusaba barasaba, ariko natwe mu minisiteri dufite umuntu twashyizeho Ariko umuntu ntabwo ari muri Nigeria. Hagenda advance Ntabwo party yagiye muri yabaga ari hoteli. Camarade. Urumva? Yabaga ari Camarade Karenzi. Eh? Advance party kenshi Ariko se- w'ikipe y'igihugu yabaga ari Camarade. Akenshi aba ari Camarade. Yabatangaga mbere. Ubushize najyanye n'iy'abagore, ubushize najyanye n'iy'abagore, advance party yari Camarade, niwe wishyuraga. Niwe ugenda mbere. Advance party Niwe ugenda niwe washakaga, amafaranga mu gikapu. niwe wishyuraga abagomba kudukorera amatranslation no kudufasha amaserivisi atandukanye, niwe wari umaze igihe akora nka advance party w'ikipe nationale. Tujya South Sudan. Niwe ugenda. Niwe tujya South Sudan, twagezeyo ndabyibuka neza, nararaga muri hoteli n'ubundi ikipe y'igihugu irimo. Camarade niwe Ariko ugenda. nibuza akishyura ibyumba, Niwe ufite ugenda. amafaranga, nta wundi muntu na Richard Njyewe twari kumwe, Kazungu. nta wundi muntu Niwe umwegera. Kazungu. Nta wundi muntu amwegera. Aya ni amakuru nkura muri camp imbere kandi y'abantu babizi neza bari mu Mavubi, ngo byibuze hoteli barimo kuri budget Ya Camarade. yari yasabwe ya Camarade, byibuze nta nubwo biri muri kimwe cya kabiri. Miliyari. Kari akanozangendo, ndakurahiye. Ushobora kuba ngo byari 60,000 ku rugendo rwa Nigeria, bakaba basa ubu. Bagomba kwishyura 30 by'amadolari gusa. Kimwe cya kabiri. Kimwe cya kabiri. Babyita kuvoma, bro, babyita kuvoma, bro.